none ni icyumweru cya gatanu cy'igisibo umwaka wa liturujiya B. Nawe se waba uri mu bashaka kubona Yezu? Umubyeyi wacu Kiliziya yaduteguriye amasomo adufasha guhimbaza iki cyumweru. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 31 umurongo wa 31 kugeza ku wa 34. Isomo rya kabiri turisanga mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi umutwe wa 5 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Naho ivanjiri ni ya Yohani umutwe wa 12 umurongo wa 20 kugeza ku wa 33. Bavandimwe, mu rugendo rwacu hamwe na Yezu Kristu rugana kuri Pasika, turagenda twegera icyumweru gitagatifu kizadufasha gutegura uwo munsi uhatse indi yose duhimbaza. Imana nidukomereza ubuzima ku cyumweru gitaha, tuzahimbaza Yezu yakirwa i Yerusalemu nk'umwami, aricyo cyumweru twita icyamashami. Uru rugendo rero rwo kwigomwa no kwisubiraho tugarukira Imana, nta kindi Yezu adusaba uretse kunoza umubano wacu n'Imana, twihatira kuganira no gusabana nayo mu isengesho, kandi tukanagura umubano wacu n'abavandimwe bacu, twihatira kubakunda nk'uko natwe Imana idukunda, tukirinda icyabatera kuyitera umugongo. Iyi minsi rero y'igisibo dushigaje yari ikwiye kutubera umwanya mwiza wo gushaka uko twabona kandi tugasabana na Yezu umucunguzi wacu, tukamubona mu bumuntu bwe no mu bumana bwe. Kugira ngo tubashe kumubona kandi dusabane na we, ni ngombwa kuzirikana inzira ubwe yanyuzemo, ariyo nzira y'umusaraba cyangwa se inzira y'ububabare duhimbaza ku wa gatanu mutagatifu. Kuri uyu munsi twibuka Yezu areka byose, nuko akishyira mu biganza bya Se wamutumye kugira ngo huzuzwe umugambi Imana yari ifitiye abantu yiremeye, ngo tubohorwe ku ngoyi y'icyaha n'urupfu. Ibyo yabikoze yemera kubabazwa ku buryo bwose, kandi yemera kubambwa ku musaraba. Yezu muri urwo rugendo rugana Karuvariyo ahura n'abantu batwibutsa ko mu miruho n'imibabaro tutagomba kugira ubwoba no kwiheba, kuko Imana izagenda iduhaba dukomeza. Nuko natwe tukabasha gukomeza abandi mu kwemera, kugira ngo umukiro we utatunyura mu myanya y'intoki. Twafata ingero nka Veronika utaratinye abasirikare n'abakuru b'umuryango, nuko akamugirira impuhwe, akamuha igitambaro ngo yihanagure mu maso inkora y'amaraso, dore ko yari yamuhindanyije uruhanga rwe rutagatifu. Kandi nanone mu rukundo n'impuhwe ahorana, Yezu ubwe asezeranya ihirwe ry'Imana igisambo cyamuhatsweho, igihe giteruye kikamubwira kiti: Yezu uranyibuke igihe uzazira kwima ingoma yawe. Ntitwareka kandi kwibutsa ubwiyumanganye bwaranze Yezu imbere y'abagiranabi n'abashinyaguzi, aho kubifuriza inabi akabasabira kubabarirwa ibyaha byabo, nuko ibyo byose bigatera umutware w'abasirikare guhamya mu ijwi riranguruye agira ati: koko uriya muntu yari intungane. Koko rero nta kushidikanya ubuzima bwa Yezu usanga bwarakoze ku mutima imbaga itabarika, bigatuma umubonye adasigara uko yari asanzwe, ndetse n'abamubambishije nuko babibonaga, uretse ko ubutungane bwe bwabaciraga urubanza. Ariko igikomeye gutambutsa ibindi ni uko abishibe igihe bibwiraga ko umugambi wabo bawunogeje, ibyo bikaba birangiye akabazimye burundu, yakoze ikintu gikomeye yizura mu bapfuye, bityo yerekana ko ari umugenga wa byose.
Yezu rero ni muzima, gusa twirinde kumushakira aho atari. Dukwiye rero kwibaza muri iyi minsi dusigaranye y'igisibo, ese koko turashaka kubona Yezu? Dufite igihe cyo kumutega amatwi mu ijambo atugezaho buri munsi. Nta kindi Yezu adusaba uretse kwemera kugumana nawe, tugasabana maze akatubwira icyo twifuzaho. Icyifuzo cye rero nta kindi ni ukugirana natwe isezerano rishya, ari ryo kwigiramo urukundo ruzira uburyarya n'ubuhemu. Nk'uko umuhanuzi Yeremiya yabitubwiye agira ati, amategeko yanjye nzayabacengezamo, nyabandika mu mutima, bityo mbabere Imana nabo bambere umuryango. Bavandimwe, iryo sezerano ry'urukundo ruzira uburyarya n'ubuhemu hari ikintu gikomeye ryibutsa umuntu wese ushaka kubaho binyuze Imana, kandi nawe bikamubyarira umugisha n'amahoro. Icyo kintu si ikindi, nuko burya iyo utifite mu rukundo uba warapfuye uhagaze. Dusabwe gukunda Imana no gukunda abavandimwe bacu. Tuzi neza ko iyo umuntu amaze imyaka myinshi ku isi tuvuga ko ashaje, ndetse ko iminsi ye yo kuyivaho asa n'uyibarira ku ntoki. Nyamara burya kwibura mu rukundo bishajisha umuntu kuruta imyaka amaze. Nuko yanava ku isi ntagira icyo bamwibukiraho, ubuzima bwe bukamera nk'igiti cyaremewe kwera imbuto ariko cyo kikarangwa n'amababi gusa, kuzageza gitemwe kuko ari nta mumaro gifite. Ni kimwe n'imbuto batera mu butaka aho kugira ngo ihugute imere, ahubwo ikabora. Mu gihe rero uwifitemo ingabire y'urukundo, we aba ari muzima, we ari muzima cyangwa se yarapfuye, ibikorwa bye byiza cyangwa se byamuranze bibera abe n'abamumenye ndetse n'abazamumenya hanyuma impamvu yo kwera imbuto zihoraho. Nk'uko igiti cyiza cyera imbuto nziza kandi nazo zikazarumbuka izindi nziza, cyangwa se nk'imbuto y'ingano igwa mu butaka bwiza igahuguta ikamera ikazera izindi nyinshi. Mu buzima bwacu rero turasabwa guharanira kwiranduramo ubwikunde n'umutima mubi, kwihugiraho no kwigira ntibindeba, kuko ntacyo byungura ubikoze, maze tukarangwa no guhorana ingabire yo gukunda Imana n'abo yaduhaye. Mutagatifu Yohani w'umusaraba niwe wateruye yibutsaho mu gihe cye ndetse n'abazaza nyuma ye ati, igihe tuzahingukira imbere y'ubutabera n'ubwiza bw'Imana, nta kindi tuzabazwa uretse urukundo rwaturanze mu mibereho yacu. Mu gutegura Pasika ya Kristo itwibutsa kuva mu mwijima tukerekeza mu rumuri, tukava mu rwango tukarangwa n'urukundo, buri wese akwiye kwisuzuma akareba uko abayeho hamwe n'abo bari kumwe. Dore ko aho dutuye, aho tunyura cyangwa aho dukora, tuhasanga abarushye n'abaremerewe b'ingeri zose. Twavuga abarwayi banyuranye, abamugaye b'ingeri zose, tubona imfubyi n'abapfakazi, hari imfungwa, hakaba impunzi, hakaba abarengana, hakaba n'abicwa, ndetse dusigaye twumva ngo umuntu yaburiwe irengero nk'aho ari urushinge rwaguye mu byatsi. Tutibagiwe n'abakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ese imbere y'abo bantu bose n'abandi bose ntarondoye, niba twaramenye Kristo akadusaba gukunda, akadusaba kubabarira, twaba tubereka dute ko Imana ibakunda? Ese amagambo tuvuga, ibikorwa dukora n'uburyo twitwara mu buzima byaba bibafasha kubona Yezu ko yatsinze icyaha n'urupfu?
ese bibafasha mu kwemera, mu kwizera no mu rukundo, kabone n'ubwo isi yacu yuzuyemo ibiturushya n'ibitubabaza? Ese bibafasha kumenya ko Imana ari urukundo kandi ikaba ariyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwa muntu? Aha tuhibaze, maze twisubireho kandi dusabe kubona igikwiye. Ubwo rero dufite amahirwe yo guhura na Yezu buri cyumweru, igihe twumva kandi tukazirikana ijambo rye, kandi tugasangira isakaramentu ry'urukundo rwe duhabwa umubiri n'amaraso bye, ngo bitubere ifunguro ritunga roho zacu kandi rikaduha kuronka imbaraga, urumuri, ukuri n'ishyaka bidufasha kwigira mu rukundo rurenga isano y'amaraso, ururimi, igihugu, ubutaka cyangwa ubwoko. Ni ngombwa kubisaba nk'uko Zaburi yabitwibukije: Mana yanjye, ndemamo umutima usukuye, maze umvugururemo ibitekerezo biboneye. Zaburi ya 50, umurongo wa 12. Iryo sengesho rya Zaburi rikwiye kuba irya buri wese. Tugatabaza Imana kugira ngo uwo mutima usukuye no kugira ibitekerezo biboneye bidufashe kubana neza n'abandi, kandi mu mibereho yacu ya buri munsi ari abo dusanze n'abo dusanga cyangwa se abo dukorana, tubashe kubegera kandi tubafashe kubona Yezu. None rero Nyagasani, turagutakambiye ngo uhumure amaso yacu y'umutima n'ay'umubiri, tubashe kumenya buri gihe icyo dukorera abavandimwe bacu badukeneye. Nuko twese hamwe tubashe kukubona no kukurangamira, wowe inzira, ukuri n'ubugingo. Amina. Mugire icyumweru cyiza. Mwari kumwe na Padiri Anselme Musafiri.